Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cya gatatu cy'i Bunyabungo. Rwabugiri yongeye gutera mu Bunyabungo ubwa gatatu ahayinga umwaka w'1892. Muri icyo gihe nibwo Muryamo n'Ubushita byadutse mu Rwanda birahayogoza. Hari hashize imyaka 10 nyuma y'igitero cyo mu Kankwiriri, umwami waho Byaterana wari utuye mu Buntu Buzindu yari amaze gupfa, himye umuhungu we Rutaganda ariko yari akiri umwana. Ubwo hategekaga nyina Mugeni Gahwijima. Rwabugiri yateye aturutse ku Itambi mu majyaruguru y'Ubunyabungo. Yari ahafite umutwe w'ingabo watwarwaga na Nkikobaramba mwene Bigomokero bya Makombe, wari igikomangoma cy'i Bunyabungo, akaba rero yari umwuzukuru w'umwami Makombe. Uwo yari ingabo ya Rwabugiri koko. Yari atuye ku Nzinzi, ari naho Rwabugiri yari afite urugo. Ni ku nkiko y'Itambi n'Ubunyabungo bwa ruguru. Uwo mutware Nkikobaramba yari yarateye mwene se wabo Ruhangara rwa Byaterana bari babangikanye, atwara Ubunyabungo bwa ruguru bugabana n'Itambi. Nkikobaramba amutsinze, Ruhangara yemera kuyoboka Rwabugiri. Ubwo Rwabugiri yari amaze kunguka amaboko, kuko ibyo bikomangoma by'Abanyabungo byombi byamufashije kurwanya bene wabo. Kandi no ku Ijwi yari ahafite imitwe ibiri, Inkeramihigo za Mbwana n'ibidakurwa bya Kamaka. Iyo mitwe uko ari ine yo hakurya y'ikivu yari urwunguko. Iyo yari asanganywe yari muri icyo gitero ni Ingangurarugo, Abashakamba, Inyange, Abarasa, Uruyange, Nyaruguru, Intaganzwa, Ibigaza zo mu Kinyaga zatwarwaga n'Umurundi witwa Mugenzi, Abarashi bo mu Gahunga k'Imurera n'Ibisumizi n'Interanamacumu za Bisangwa zo mu Bugoyi. Izo ngabo zose hamwe na rubanda rwa Giseseka, ari bo bitaga rubanda rw'umwami muri icyo gihe, bahawe Karara ka Rwabugiri nk'umugaba w'icyo gitero. Nuko ingabo zihabwa amato yo kuzambutsa, zigenda zerekeje ku kirwa cyitwa Ibinja, ziraharara. Zihavuye zigenda zigana i Bweramvura kwa Ruhangara. Ariko si bose, hagiyeyo Uruyange, ni ukuvuga Indinda, n'Abashakamba, n'Ingangurarugo, n'Ibidakurwa, n'Inkeramihigo. Basanga abo kwa Ruhangara baba imitwe 6, batera ku Kidogoro kwa Kabibi ka Makombe, murumuna wa Byaterana. Ariko yabonye ko bikomeye arahunga ajya guhuruza. Nyuma ariko agarukana n'umugabekazi bashaka kureba ingabo zabateye uko zingana. Mu gihe yahungaga ajya gutabaza, ingabo ze zapfuye gushwashwanya zirarasana, ariko ntizarasanye n'imitwe yose uko ari 6. Harasanye umutwe wa Ruhangara, umuhungu wabo wa Kabibi wari warayobotse Rwabugiri. Ingabo zindi zigira kwa Ruhangara, aba ariyo zigandika zose, kuko iza Ruhangara zonyine zari zihagije, kandi koko zamenesheje iza Kabibi. Iyo nkuru igera kuri Rwabugiri, arahaguruka ava ku Nzinzi ajya mu Gishoke, atuma no ku ngabo ngo nazo zize bazahahurire. Ahashinga urugerero nibwo rwo ku Kidogoro kwa Kabibi. Urwo rugerero rwari rugizwe n'imitwe y'ingabo 9 zirimo Abashakamba, icyo gihe batwarwaga Na Rutarindwa rwa Rwabugiri niwe wabagabanye bavuye kuri Muhamyangabo, ariko nawe yari yarabahaye Rutishereka rwa Sentama w'umwenegitore ngo abamutwarire. Izindi ngabo zashinzwe urwo rugerero ni Uruyange rwatwarwaga na Kabare. Icyo gihe yari yaratoyemo umutwe witwa Indinda ngo wari ukomeye cyane. Abari imena muri wo ni Rugamba rwa Rubindo, Rugira rwa Seryongo, Ndaruhutse ya Mutsinzi, Mpamo ya Kanyamugara na Nyirindekwe mwene se, Sahaha rya Bukwege n'abandi ngo bari amacumu acanye. Undi mutwe ni Nyaruguru watwarwaga na Muhigirwa wa Rwabugiri, nawe ariko yari yabahaye umutware Rwabatambika, akaba ari we wabarasanishaga. Bari bafite umutwe w'ingabo Muhigirwa yitoreye witwa Ijuru, ngo nabo bari bakaze. Barimo Isata n'Inkaka. Intwari zizwi ni Muhizi wa Ruhago, Munanira wa Migabo na Kayijamahe ka Mirindi Rwego rwo mu ijuru n'abandi. Undi mutwe ni Inkeramihigo za Mbwana ku Ijwi n'Ibidakurwa za Kamaka nazo zo ku Ijwi n'Intaganzwa za Nturo ya Nyirimigabo, ubwo zatwarwaga na Bihutu bya Nyirimigabo mu cyimbo cya Nturo wari ukiri muto. Indi mitwe ni Impamakwica za Mbanzabigwi n'Ibigaza bya Mugenzi mu Kinyaga n'Inshozamihigo za Nshozamihigo ya Rwabugiri. Urwo rugerero ni rwo Mugeni Gahwijima umugabekazi wo mu Bunyabungo yaje kureba ari kumwe n'abatware be, bahagarara aharengeye bagira ngo barwitegereze neza bamenye uko ingabo zabateye zingana. Mugeni abwira abatware be ati ndabona ziriya ngabo ari ntazo, mukwiye kubarwanya umunsi umwe musa mukaba mubamazeho kuko ari bake. Kandi n'abatware bari kumwe nawe niko babibonaga. Ubwo biyemeza gutera urugerero rw'Abanyarwanda mu gitondo kare kare. Koko rero bwarakeye baratera, baza baturutse ahitwa Rwamira hafi ya Karehe, abandi mu Bushunguti, abandi baturuka ahitwa Henanzovu. Iyo mirari uko ari itatu iza irangamiye urugerero. Abanyarwanda nabo biteguye gusanganira Abanyabungo. Ingamba zirarema birahacikira. Icyo gihe habaye intambara y'ikotaniro. Mukungu wa Gitoyi umutware wo mu Bunyabungo agwa kuri urwo rugamba, yicwa na Semusambi mwene Kamuhanda. Abanyabungo bahereye ko baneshwa, ndetse n'abandi bari baje ari ihururu baturutse mu Bushunguti, babonye ko abaho baneshejwe ntibatinyuka kurasana bisubirirayo. Noneho Abanyabungo babona ko kurwanya Abanyarwanda ku manywa ari ukwikoza ubusa, bigira inama yo kubatera nijoro. Muri iryo joro bateyemo baza biciyemo ibitero bibiri, kimwe gito n'ikindi kinini. Icyo gitero gito cyari icyo gushuka Abanyarwanda ngo abe ari cyo bose basanganira bakirwanye bibwira ko ari cyo gisa. Abo baturutse ku Ikongi rya Butaka bazana isahaha n'urusaku rwinshi. Abandi nabo baturuka ahitwa Igitura n'Imwendo, bo baza bucece bashaka kubaturuka inyuma ngo babatere babatunguye. Ariko Abanyarwanda barabikeka, babonaga ko nta bantu batera ababanesheje ku manywa ngo nabo nibatera nijoro baze bavuga nk'utera uwo basuzuguye. Bati bariya baje si bo barwanyi bababaje, ahubwo abarwanyi baraturuka ahatari urusaku. Ibyo bituma nabo bagabanya ingabo mo kabiri, abakeya basanganira cya gitero gisakuza, abenshi bajya mu gico bategereza izakoze amayeri yo kuza bucece. Amaherezo Abanyabungo baje bucece bagwa mu gico cyo mu ngabo z'u Rwanda, bituma Abanyabungo bagira ikinesho ubwa kabiri, ariko ntibashishwa. Hashize iminsi mike bakora ikintu cya kigabo, batuma mu rugerero rwo kwa Kidogoro umunsi bazatereraho, bati uwo munsi rero muzatwitegure muzatubona. Iyo ntumwa itaragera mu Gishihe aho urugerero rwari ruri, ibona igice kimwe cyo mu ngabo z'u Rwanda. Bari ahantu ho ku mbizi baragiye inka z'ingishywa n'izo bari baranyaze. Aho hakaba hafi yo mu Bushunguti. Iyo ntumwa ihamagara izo ngabo izibwira ko izifitiye ubutumwa ngo niboherereze umuntu abumubwire. Bohereza Ndaruhutse ya Mutsinzi wo mu Ruyange. Aragenda barahura amubwira ubwo butumwa. Ndaruhutse agaruka mu ngabo azibwira uko Umunyabungo yatumwe na bene wabo, ati ngo nyuma y'iminsi 4 bazadutera. Ubwo butumwa bumenyeshwa ingabo zari zasigaye mu rugerero mu Gishihe n'abatware b'imitwe, ariko ntibabyitayeho na busa, barabihinyuye. Bakagira bati Abanyabungo twabanesheje ku manywa hagaragara, tubanesha na nijoro hatabona, none badutumyeho umunsi bazaduterera kandi tubarusha ubugabo. Hari uwajya gutera umuntu umurusha amaboko akamutumaho umunsi? Uko bakabihinyuye koko bwarakeye. Kabare shebuja w'Uruyange na Kamaka umutware w'ibidakurwa bigira i Bweramvura kwa Ruhangara, bajyana n'ingabo nyinshi zibashagaye, kandi umunsi Abanyabungo bari batanze wari wageze. Bamaze gutirimuka, Abanyabungo batera ari benshi cyane, bazimagiza imisozi. Umutware basanze mu rugerero ni Rutishereka shebuja w'Abashakamba n'izindi ngabo nkeya. Rutishereka yegeranya ingabo arazikomeza, ati mwihangane mube abagabo ntimuneshwe. Abereka uburyo bakwiye gukwarura ingamba bagasanganira Abanyabungo. Abaririmba ingabo baziririmba basanganira Abanyabungo. Bageze hafi yabo, abimirizi barabazibukira, ingabo zihura n'izindi, urugamba rurarema, ibintu birahacikira. Ababitekereza bavuga ko Abanyarwanda barwanye bakerekana ubutwari butazibagirana, ngo bahuriye n'ababisha, ngo bararasanye uwo munsi wose barawuhingika, kandi aho bahuriye n'ababisha ntabwo Abanyabungo bashoboye kubamena, ahubwo Abanyarwanda barabahagaritse n'ubwo bari bake bwose. Abari muri iryo tabaro bavuga ko imirasanire y'Abanyabungo n'iy'Abanyarwanda yari inyuranye. Abanyarwanda babaga bahagaze ku murongo ugororotse ariko muremure. Iyo babaga ari benshi, aho umurongo wabaga ugarukiye hitwaga ku ruhembe, hagati hakitwa ku mukondo. Ubwo rero urugamba rwabaga rufite impembe ebyiri. Abanyabungo nabo byendaga gusa bityo, ariko bicagamo ibyiciro nka bitatu. Bamwe bakarasana, abandi bakigumira mu gico inyuma y'ababo, ku buryo Abanyarwanda batabamenya. Hanyuma ababanje ku rugamba bananirwa bagasubira inyuma buhoro nk'abashaka guhunga bajya kwegera bene wabo bari mu gico. Bajya kwegera bene wabo bari mu gico bakemera gukubitwa inshuro ndende. Abanyarwanda babirukana bakagwa mu gico cy'ababisha bakababyukana bityo bityo. Ibyo by'iyo mirasanire babyise imibibi, ikaba iy'Abanyabungo. Ariko Abanyarwanda babibonye batyo, nabo bigira inama yo kwicamo ibice bibiri, kimwe kikarasana n'ababisha bahanganye, ikindi kigaca ikubo ngo gituruke inyuma ya ba bandi bari mu bico. Bagera inyuma bakaba babareba neza, abazi kurasa bakabamasha imyambi batiriwe babegera. Noneho ababisha barasana imbere, baneshwa bakabura ababakira, kuko abagombaga kubakira nabo babaga bamaze kuneshwa. Ingabo zavumbuye ayo mayeri ngo ni inkeramihigo zo kwijwi n'Uruyange, ni ukuvuga indinda. Inkeramihigo zarasanaga n'umubibi w'imbere, indinda nazo zigaturuka inyuma y'Abanyabungo zikamasha imibibi y'inyuma yagombaga gutabara abari ku rugamba rw'imbere bamaze kunanirwa. Ibyo byatumye Abanyabungo baneshwa bahungira hirya y'uruzi rwitwa Nkungwe, bihishayo. Ubwo Rwabugiri yari yaravuye ku Nzinzi ajya mu Kinyaga ahitwa ku Ruganda, yari ahafite urugo naho. Inkuru yo mu ngabo imenyekana kwa Rwabugiri, amenya ko Abanyabungo baneshejwe, ava mu Kinyaga agaruka i Bweramvura ku Nzinzi. Yohereza Karega ka Karigata mu ngabo kuzishimira ubutwari zagize, agenda mu cyimbo cye yambaye cyami ahetswe mu ngobyi ya Rwabugiri, kandi yari afite amayoga menshi ashyiriye ingabo. Rwabugiri yabonye ko Abanyabungo bamaze gucika intege, yiyemeza kubabuza kuruhuka kugeza ubwo azafatira icyo gihugu akakiyobora. Agaba ingangurarugo zitera Rutaganda, umwami w'Ubunyabungo. Ariko bagarutse batarasanye kuko babuze abo barwana, bose bari bahunze. Babibwira Rwabugiri bahuriye ku Bukari, yaje abakurikiye. Muri iryo joro Abanyabungo bongera kubatera, nanone baraneshwa. Rwabugiri yongera kohereza ikindi gitero ahantu hitwa mu Nyakamira, ngo hari urufunzo. Yohereza ikindi mu Buzigira kwa Muzuka, yohereza ikindi mu Kanywiriri kwa Kiraba cya Byaterana wari ufite urwihisho butazwi. Ingabo ze zabona Abanyarwanda zikarigita, bamara kubegera bakababyukana. Muri icyo gitero ingabo z'u Rwanda zahagiriye icyorezo. Arahagwa Rugeyo rwa Kagabo wo mu Ngangurarugo. Abanyarwanda baraneshwa, ariko abari bateye kwa Muzuka mu Bizigira bari bahatsinze. N'ahandi hose hari hamaze gutsindwa, bituma abatware bo mu Bunyabungo bemera kuyoboka Rwabugiri kuko babonaga ko kumurwanya ari ukwikoza ubusa. Kiraba atinya kuyoboka, akagira ati nambaza Nyirimigabo na Nyamushanja nzabakura he? Rutaganda umwami w'i Bunyabungo na nyina Mugeni Gahwijima bahungira mu Bishugi hakurya ya Rusizi mu majyepfo y'Ubunyabungo. Rwabugiri abimenye atuma kuri Katabirurwa ngo abamwoherereze, undi aranga.